Nikaze cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza niba ari bwa mbere uje kuri cyano mbagezaho ibiganiro byubaka urukundo aho kugira ngo rusenyuke ntugende rero utabaye umwe mu bantu badukurikirana wibuka gukanda aho handitse subscribe kindi wibuke ukanda kuri ako kazogera kugira ngo uje ubasha kubona video nziza nk'izi ngizi nzajya mbagezaho mu gihe naziteguye waba se ufite ikibazo uyu munsi wibaza uti ese uyu muntu mu byukuri yaba ari kunkunda cyangwa se bigenze gute ko numva amatsiko ari menshi ndaje rero kugira ngo nkumare amatsiko uyu munsi nkwereka uburyo arimo aragukunda burya iyo umuntu arimo aragukunda mu byukuri hari ibyo akora bikagira icyo bikwereka yuko mu byukuri yarangije kwihebera sibyo ikintu cya mbere ahangaha banza wibaze kubera iki ushobora kuba uri gutekereza yuko uwo muntu yagukunze nuko mu byukuri nawe wumva ko bikurimo ya icyo ni ikintu cya mbere kikuranga kuko niba wamutekereje yuko arimo aragukunda nuko nawe mu byukuri hari ikintu urimo urumva mu mutima wawe kandi ukumva hari icyo ushaka kugira ngo bige kibagezeho mwembi icyo ni ikintu cya mbere ikintu cya kabiri ahangaha mu byukuri uburyo uyu muntu arimo arakwitegereza mu byukuri bivuze ibintu byinshi iki ni ikintu cyiza cyane kizakwereka yuko umuntu mu byukuri hari ikintu ashaka kukubwira nubwo ashobora kuba afite isoni ya ijisho rye no kuryitegereza neza kuko rifite cyo rivuze kuko indoro ye mu byukuri itandukanye n'iy'abandi benshi cyane araceceka cyane iyo azi neza yuko uri iruhande rwe kandi ukabona yuko ashobora kuba afite ubwoba mu byukuri iyo akwegereye iki ni ikimenyetso simusiga kikwereka yuko mu byukuri uyu muntu hari ikintu afite muri we ariko ashobora kuba afite isoni nyinshi cyane ibi bintu rero ndi kubabwira bishobora kuranga umukobwa ndetse n'umusore babandi bagira amasoni yo kugira ngo bavuge ikintu kiri ku mutima wabo ikindi kintu ahangaha uzasanga akunda kukwiyegereza ashobora kubikora mu buryo bwo gukina cyangwa se bwo kugusereza mu by'ukuri akoresha uko ashoboye kose kugira ngo icyo kintu kibashe kugerwaho so nubona yuko mu by'ukuri akunda ibintu by'imigariyo cyangwa se ibintu by'amajokes cyangwa se you know utuntu tw'udukino dutandukanye mushobora kuba mwahuriramo ya icyo ni ikintu kikwereka yuko mu by'ukuri hari icyo ashaka ko uvumbura ikindi ahangaha uzasanga mu by'ukuri akorohereza cyane kuba wamwiyegereza urugero kuba wamukoraho kuba wa you know kuba wamwisanzuraho ariko kugira ngo we abone izo mbaraga zo kuba yagukoraho cyangwa se yakwiyegereza fizikma ni ibintu bimugora cyane so nubona rero yaguhaye uwo mwanya yuko umukoraho cyangwa se umwegera ya icyo ni ikimenyetso cyiza simusiga kikwereka yuko mu by'ukuri yakwishimiye ariko ashobora kuba akifatafata bikomeye cyane ikindi ahangaha uzasanga akwiyereka ko akwishimiye ariko rimwe na rimwe ukabona kandi bisa nkaho bitamurimo ya iki ni ikimenyetso mu byukuri simusiga kikwereka yuko yakwishimiye ariko afite akantu k'amasoni soni aho ngaho ya ikindi ahangaha uzasanga mu byukuri kimuranga agira amagambo makeya cyane iyo muri kumwe wari waba uri kumwe n'umuntu ukabona mwembi mubuze n'ijambo na rimwe muganiraho iki ni ikintu kikwereka yuko muri we arimo arashira ariko mu byukuri bitavuze yuko abuze amagambo akuganiriza ahubwo yuko mu byukuri yagukunze ariko bimunanira cyane kugira ngo abikubwire ndaza kubasigira amavideo menshi y'ibibazo mushobora kuba mwakwicara mukaganira na ukamuganiriza cyangwa se nawe akakuganiriza niba kandi ukeneye n'ibindi byinshi bishobora
gutuma atinyuka kugira ngo you know akuganirize inyandikira ijambo yego aho ngaho muri comment kugira ngo mbashe kubahereza ibintu uyu muntu mu byukuri byamufasha kugira ngo you know atinyuke avuge ikintu kiri ku mutima uzasanga nta kintu na kimwe kimurangaza iyo muri kumwe umva ni ibintu byinshi bishobora gutambuka imbere cyangwa se mu maso ye mu byukuri nta na kimwe ashobora kuba yitayeho uretse kuba akwitegereza cyangwa se you know yijijisha umutima ibitekerezo buri kintu cyose kizaba kiri kuri wowe ibi bishobora gushoboka yuko mushobora kuba mukorana mu kazi kamwe cyangwa se mwiga ahantu hamwe cyangwa se you know muziranye uburyo butandukanye muhujwe n'inshuti yakuri ubungubu niba muri kumwe cyangwa se akwegereye uzasanga mu byukuri nta kintu na kimwe gishobora gutuma arangara mu gihe muri kumwe ikindi ahangaha kizabikwereka ijana ku ijana ni igihe uzabona yuko adafata telefone cyangwa se ukabona ayishyize muri silence mu gihe ari iruhande rwawe ushaka no kubirabuka wowe wenyine ukabona yuko hari umuntu mu byukuri umuhamagaye ukabona ayishyize mu mufuko kandi ukabona yuko byari ngombwa yuko anayitaba ariko ntago yitabye ikiba kibyihisha inyuma rero nta kindi nuko abashaka kugira ngo mu byukuri umutima we ibitekerezo bye mu byukuri abishyire kuri wowe ya ikindi hano kizamuranga uzasanga nubwo bimunanira kuvuga yuko agukunda uzasanga guhereza compliment nyinshi cyane kenshi gashoboka ashaka kubwira yuko wambaye neza ashaka kubwira yuko mu byukuri uri umunyabwenge ashaka kukubwira ikintu icyo ari cyo cyose yakubwira mu byukuri gituma wumva umerewe neza uzumva akenshi kiza mu kanwa ke abikubwira ya icyo ni ikindi kintu rero kimuranga ikindi ahangaha uzasanga uyu muntu ikintu icyo ari cyo cyose ashobora kuba yakora ari iruhande rwe intego ye nta yindi niyo gutuma mu byukuri akwemeza ya kwemeza rero mu buhe buryo ukwemeza kukwereka yuko nta wundi muntu mu byukuri ushobora gukora ikintu nk'icyo yakora ikambahe urugero ahangaha niba umusore ari gukina nk'umupira umukobwa mu byukuri araho ngaho yaje kumureba umusore azakora uko ashoboye kose mu byukuri kugira ngo yereke umukobwa yuko nta mukinnyi mwiza umeze nkawe mu kibuga so azabikora uko ashoboye kose azitanga uko ashoboye kose kugira ngo amwereke yuko mu byukuri ashoboye umukobwa nawe ashobora kubigaragariza mu buryo bw'imyambarire cyangwa se mu buryo bwa makiyaje you know ashobora kubigaragariza mu bintu byinshi cyane gire ku musore yuko ya nta wundi muntu ushobora kuza ngo amusimbure ahubwo ko ibintu byose abizi cyangwa se abirusha abandi iki ni ikintu rero kizakwereka yuko mu byukuri ya agukeneyeho urukundo ruri ku rwego rwo hejuru ikindi ahangaha uzasanga bamwe mu nshuti ze cyangwa se abavandimwe be kw'ibiribanga bakakubwira bati uriya muntu birashoboka yuko mu byukuri yaba gufitiye ikintu ku mutima wowe rero kitwararika kuko mu byukuri nawe ufite urujijo ntago uzi uko ibintu bihagaze ariko nubona hari ukwegereye akakubwira ati buriya uriya muntu mu byukuri arakwishimira ya icyo ni ikintu cyiza cyane mu by'ukuri ugomba gufata neza burya iyo wabonye inshuti ze inkoramutima cyangwa se abantu mu by'ukuri b'ingirakamaro mu buzima bwe bakubwira iryo jambo ni uko uwo muntu mu by'ukuri yashize kandi akeneye kugira ngo abone umuntu umufata kandi akamuguyaguye ya ikindi ahangaha uzasanga akugirira ishyari cyane iki ni ikintu kigaragara cyane ku muntu mu by'ukuri gushakaho urukundo iyo agukunda kandi akumva mu by'ukuri yarangije kwimariramo we wose uzasanga kugirira ikintu cy'ishyari kidasanzwe niba uri umusore ntushaka yuko ubona you know hari undi musore wegereye uwo mukobwa cyangwa se uwo mukobwa ukumva yuko mu by'ukuri ntabwo wifuza yuko wabona hari umukobwa uganirije uwo musore uzabisanga rero wowe muntu uri kumukeka ubona yuko niba hari umuntu wamwegereye ya isura ye irahinduka cyane ukabona mu by'ukuri morale cyangwa se imbaraga
umukobwa yarafite akubwigisha ibintu byahindutse kuko hari cyo wakoze mu byukuri kitamushimishije. So icyo ni ikimenyetso cyiza cyane simusiga kikwereka yuko mu byukuri hari ikintu yifuza yuko wamwereka. Ikindi ahangaha uzasanga akubwira ko akwishimira cyane. Ya azabigaragariza mu bikorwa nubwo adashobora kuba abivuga mu byukuri urya mu bikorwa byacu bivuga ibintu byinshi cyane. Uzasanga uyu muntu mu byukuri akubwira kenshi ko akwishimiye, ingiro uzabona yuko abivuga kenshi cyangwa se abikwandikira cyangwa se ukabona yuko abivuga abigaragaza mu bikorwa, you know, ibikorwa bitandukanye byuko waba umukeneye mu buryo ubu n'ubu, uzabona yuko akugobotse cyangwa se agufasha mu bintu bitandukanye bishobotse byose. Ya iki ni ikintu cyiza cyane kikugaragariza yuko akwishimye, yubona yuko yitanze cyane akaguhereza umwanya we mu bintu byinshi bitandukanye ushobora kuba wifuza ko wakora. Ya icyo ni ikintu cyiza cyane. Ikindi ahangaha akaba ari cyo icyanyuma, uzasanga akunda kugutungura utabizi. Iki ni ikintu rero nacyo ugomba kumenya yuko mu byukuri hari ikintu ashaka kugira ngo urebe, sibyo? You know, ibintu ibyo ari byo byose ubona yuko yagukoreye kandi bigutunguye mu byukuri utari ubizi, nuko mu byukuri hari ikintu ashaka kugira ngo ubone, nubwo atabibasha kubivuga ariko muri iyo nzira niko ashobora kuba abikugaragariza. Nibyo bintu rero byose nari ngufitiye mu byukuri, niba hari icyo uri kubona muri ibi byose kuri uwo muntu ushobora kuba wakekaga yuko ashobora kuba ari gukunda, wabinyandikira aho ngaho muri comment ukambwira uti iki kintu mu by'ukuri hari icyo ndi kubona arimo aranyereka ahangaha. Waba wifuza se izindi video nk'izi ngizi mu by'ukuri zikwereka yuko umukunzi ashobora kuba ari gukunda ariko ukaba ushidikanya? Waba se wifuza ikindi kintu wifuza ko naganiraho, aho hasi muri comment unyandikira uti yego duhereze video nyinshi nk'izi ngizi kugira ngo mbashe mu by'ukuri kubagezaho video nk'izi ngizi. Nizere yuko rero iyi video y'uyu munsi mu by'ukuri yabafashije, kandi niba yagufashije ntugende utayihaye thumbs up, ikindi usharinge n'inshuti zawe abavandimwe kugira ngo mu by'ukuri iyi video ize kurebwa n'abantu benshi bashobora kuba bakeka yuko abakunzi babo cyangwa se abantu bashobora kuba babafitiye crush ariko batabizi. Ya naho ubutaha rero Imana ibarinde aho muri hose. Cicaho, bye bye.